ndumva mu buryo abantu bose bagiye bavuga babwira ngo mwihangane ariko iryo jambo mwihangane tubwira abantu bose bagize jenoside nyabona uko tuba twabuze icyo tuvuga ngo twihangane bihangane nta kundi ariko niko tuvuga mwihangane. Hari wenda ntaragira icyo mvuga, hari ikibazo mwabaje metre muvuga muti ariko ubutabera buzaza ryari. Erega simwe munabushaka, bari abantu mureba i Burundi nibo bakoze jenoside hano mu Rwanda. Buriya Gatsibo hari abarundi bakoze jenoside, mu Bugesera hari abarundi bakoze jenoside, muri za Huye epfo majyepfo y'u Rwanda hari abarundi bakoze jenoside, nanga mu mujyi wa Kigali. Natwe twarabubuze ubwo butabera, nta murundi n'umwe turazana kugeza n'igihe hari abarundi bahungiye hano. Mujya mubyumva perezida w'u Burundi abivuga ko ari abo twabimye tugira ngo bakaba ari bo basabye ngo batahe bagere bate. Hari nubwo twabwite nta n'icyo binatwaye, ngaho nimuze twandikirane tubahe abantu, ariko namwe muduhe abo tuzajya tubasaba. Bagezeyo uwabyanze n'uyu ngira ngo uyu mujenerali bigeze gufunga, aho baherutse gufungura, yandika ka tract avuga ati abanyarwanda ni muhemera ko nabo bazajya basaba abantu ati ko bazatumara hano bari mu Rwanda abari i Burundi twese, ubwo nyine twajya kubasaba tugahera no kuri abo bo hejuru, kuko abenshi bakoze jenoside hano mu Rwanda. Buriya rero hari n'ikintu nababwiraga, erega kugira ngo jenoside y'u Rwanda yitwe jenoside nuko RPF yatsinze. Iyo dutsindwa ntabwo ubu jenoside, ntabwo u Rwanda ruba baravuze ko twakoze jenoside. Ibyo rwose ese nuko RPF yatsinze, naho ubundi iyi jenoside yo mu Rwanda ivugwa hose igira ite ntabwo iba yaravuzwe. Iyo bisa n'ibivugwa muri za 50, 64, 62 yagiye iba jenoside, ariko hari wigeze ayivuga. Buriya rero nayo kugira ngo ivugwe nuko twatsinze, iyo tudatsinda ntabwo biba bivugwa. Icya kabiri, ubutabera iyo tudakora gacaca ngo ducire imanza miliyoni 2 z'abari bakoze jenoside, n'abariya mujya mwumva umwe 2 muri Amerika, 3 mu Bufaransa, 4 muri Suwede n'abandi, nabo ngabo ntibaba baraciwe n'izo manza. Nubwo nyine twagize leta turatangira imanza turazica, noneho biganaho kugenda bakuramo kamwe hirya no hino. Nacyo gituma muzabona hari ubwo mu bihugu bya Afurika hari wari ucibwa urubanza ntawe. Ubwo rero n'ubu jenoside kugira ngo yemerwe ko ari jenoside nuko RPF yatsinze igafata igihugu, jenoside ikitwa jenoside. Ubutabera kugira ngo ubutabera nuko RPF yashyizeho gacaca tugacira miliyoni 2 z'abari bakoze jenoside, ahandi hose bagomba kubikora. Ubwo rero murabyumva, niba dutegereje ubutabera bw'i Burundi ntabwo muzabona, kuko natwe turabutegereje mbere yanyu, mbere ya gato. Bariya bose bariyo niko bishe aho mu Rwanda, amazina arahari, za liste bagiye baziba. Namwe murasaba abageze ku ndivugira Burundi, wenda abageze ku 200, 300, hariya turasaba bageze ku 20, 20, 30 bakoze jenoside hano.
kuba tubisaba kera ntabwo twabibonye. Nibyo yababwiraga metre, ababwira ati ubutabera butangwa n'igihugu keretse ugiteye ukagifata. Nibwo ubwo butabera wabukona, nawe utabigize nta buzaza. Niyo Loni muvuga yari ihari nyine, ariyo ifite abantu turimo bakora jenoside hano muri Conseil de Sécurité. Icyo gihe barimo baganira, hera no kuri Mitterrand avuga ati Abanyafurika n'ubundi basanzwe baryana, crime iyo wayitwariye umugore, abagabo bararwana bakica abandi bakabamara. Ngo nibwo Mitterrand yavugaga, atuvuga nk'Abanyafurika igihe hano mu Rwanda hari jenoside. Niko n'abandi bavugaga, nuko uwo ngo ari we twafashe kuko yari mukuru, yari perezida w'igihugu. Ariko Abanyaburayi nibyo bavugaga, nibyo bandikaga, no muri Conseil de Sécurité nibyo bari barimo bavuga. Intambwe yatewe hanyuma kuko barebaga tugenda dutsinda tugera aho tugera, nibwo habonetse ba ambassadeur batatu muri Conseil de Sécurité, ambassadeur wa Czech Republic, ambassadeur wa New Zealand, Nouvelle-Zélande, n'ambassadeur wa Nigeria. Niwe bahagurutse bakavuga bati erega hari jenoside hari ahantu. Ariko abandi bakasa n'ababwira ngo erega ngo tujye tuyibona kuri ndakuri. Iyo babongoraga barabwiraga ngo erega turayibona kuri televiziyo, kuko iyo jenoside bashyiraga kuri televiziyo. Ariko rero ntabwo ntibemere ko ari jenoside. Nyuma aboneye nyine hano leta itsinze igiye ku butegetsi, jenoside batangira kugenda bohereza uwavuye muri Côte d'Ivoire Denis n'abarisegini bagenize akazi n'akaza hano kuza kureba niba jenoside ari jenoside. Abantu barayirebaga ko ari jenoside, televiziyo zabo zarayiberekaga, nuko agiye babwira noneho barayemera. Ariko nuko hano twari twatsinze, nimwibwire ko hari ikindi. Nagira ngo mvuge kuri ibyo by'ubutabera kuko metre bamubajije arashoberwa. Ariko ibyo yavuze nibyo, natwe abo bantu ibyo bihumbi by'abo Barundi bamaze abantu hano, bisha abantu bakanabarya. Ibyo bavuga gufungura imitima, bakotsa imitima, niko bagiye babikora. Ibihumbi by'Abarundi byari byishe, byakoze jenoside mbere y'abo ngabo. Ndibuka ngira ngo sinzi wavuze ati, numvaga avuga ati za human rights n'ibindi. Katumba ubwo baraye bishe abantu. Uwitwa Deforge yari umwe mu bakuru abo ngabo ba Human Rights Watch. Yaje yirukanka kugira ngo araza hagarara Katumba hari naho ngaho, agira ngo avuge ngo no, ngo urabizi ngo ntabwo ngo abateye nijoro ngo bavugaga Ikinyarwanda n'Ikirundi. Ubwo aje kurengera Abanyekongo kuko Kabila yabahaga amafaranga. Kabila mukuru utari Kabila uriye. Deforge araza abijyaho, twari tuziranye. Ubwo wajyanywe no kujya kuvuga ngo none se abo bavuga Igiswahili ko hari mu mitse mu bavuga ko harimo avuga Igiswahili, harimo avuga Ikirundi, harimo n'abavuga Ikinyarwanda. Ubu Ikinyarwanda ni interahamwe zari ziri hakurya hariya. Ikirundi cye ni interahamwe z'i Burundi nazo zari zikiri hakurya. Ariko bavuga Igiswahili n'Abanyekongo, bari bahari, abundi baba baravuze Ikinyarwanda. Ariko byaramuzanya zarahagarara ajya kuvuga muri televiziyo zabo ngo urumva ngo baje gutera, bavuga Igiswahili, bavuga Ikinyarwanda ngo n'Ikirundi, kugira ngo badashyiramo Abanyekongo, kuko Human Rights Watch yahabwaga amafaranga na Kabila. Deforge, Harrison Deforge muri icyo gihe ngira ngo yari maze iminsi 2 bibaye Katumba bamaze kuhasenya, baraye bica abantu.
Mu- ubwo nuko nagiye mu bindi ibyo nahereye hano byo bagendaga bavuga nta wundi bari bambwiye ngo nze mbabwire baganize kuri jenoside ngiye nkabitekereza ya jenoside uturuka nuko yaje mu Rwanda nuko yagiye ijya muri Congo n'ubu tukaba hari ikibazo dufite ariko ntaranagera nawe reka nivugira ibyanjye ngeze aha nivugira icyo nshatse naje numva muhoze urubyiruko ngo muzakora iki muhaguruke mujye kubohora igihugu muri aha ngaha erega muri bombo reka turajya kuri interineti ni hari igihugu kiri hariya abantu bararwana niba mushaka mubindegere muhaguruke mufate imbunda bariya bariye mubafashe mubohore Kongo ni iyanyu ntabwo ari ntabwo nkuko nahoze numva muvuga ngo iwacu mu murenge no iwanyu ni Kongo ni muyibohore ibohotse iyo jenoside y'Akatumba yamenyekana n'izo y'intuza kuko ubutegetsi bushyizwe n'abantu bake izo jaze nizo zose zahano kuki yahani hanwa nuko twatsinze iya hano ni ibihanwa nuko twatsinze nimugira ngo iyo dutsindwa ntabwo bivugwa ntabwo nta nubwo jenoside yabivuga bataba Palestine bahora ejo nibwo abafurika y'epfo bavuga ngo Palestine ngo bakora jenoside batangiye gukora jenoside hashize imyaka igeze kuri 40-50 buri gihe bakora ahubwo ntibashira ariko kuko nyine aba bakora jenoside aribo batsinze bagikiri ku butegetsi ntabwo byakwitwa jenoside n'aha ngaha ntabwo jenoside yajya kwitwa jenoside iyo dutsindwa ntabwo yajya kwitwa jenoside kandi bamaze kumara abantu na hariya rero wenda bari buvuge bati yaje kuvuga ngo abahunuza ni mu gihugu gutyo abandi bana bararwana mwumvise ko tubavuze ngira ngo sinzi bavuze ati ati twirwanaho nibyo ko umugabo arigira yakwibura agapfa ni naho twaherewe natwe twashatse kugira ngo twigire nibyo so kwirwanaho gusa ni ubwo ni bohore Kongo muri rwanda uzi kuki Kongo ko ari iyanyu muri abanyarwanda ariko abanyekongo biransetse iyo mwita abanyamurenge ni umusozi ubwo nzita abanyakagari muri abanyarwanda ariko abanyekongo nk'uko hari abanyarwanda muri murenge muri iyo plateau yanyu abanyarwanda muri Masisi abanyarwanda muri Rucuro abanyarwanda muri kiriya gice cya Uganda nabo biyita sinzi izina bihaye ngo batitwa abanyarwanda muri abanyarwanda byanga mwabereka muri abanyarwanda ariko abanyekongo Kongo ni iyanyu ntabwo muri numva birirwa bavuga ngo abanyamurenge muri abanyamurenge ko muri abanyarwanda nkanjye ariko yewe uri mu Rwanda mwebwe muri Kongo niko byabaye igice kimwe kirimo reka wenda ntaza kuryoherwa n'ibyo ngibyo ndimo mbabwira kugira ngo ngende nkosora utuntu duke twagiye tuba hano ku ntuza ariko hari n'akandi kantu gatoya ku kibazo mwongeye kubaza dutangiriye inkuru nibyo narawukoze kuko nzi neza ko mwakurikiranye ibyabaye muri izi mpera z'icyumweru umwe mu bantu bazwiho kuba b'imbere cyane bashyigikiye FPR kuvuga utekerereza u Rwanda yaje gukwirakwiza uburozi bw'amacakubiri na mbere y'uko nge ntangira kuvuga ku bibazo biri ku rugamba uzirikane nk'uko minisitiri wo muri Kongo cyangwa undi muntu ukomeye wo muri Kongo afashe ijambo agasaba umuryango w'abanyarwanda gufata intwaro no kurwanya leta cyangwa inzego z'u Rwanda nashishikazwa cyane no kubona uko byakwandikwa cyane cyane n'inshuti zacu zo mu muryango mpuzamahanga kuko akenshi ni abanyarwanda bashinjwa guteza imvugo z'urwango mu gihe twagaragaje ko nta mvugo nk'izo zari muri Kongo
none ubu dufite urugero rw'umuntu uvugwaho kuba perezida w'urwego runaka rwitwa conseil des sages rwo mu Rwanda, waje gufata ijambo akabwira abavandimwe bacu aribo Banyamulenge baba muri Kongo ibyo bagomba gukora. Uyu munsi ntekereza ko habayeho igisubizo gikomeye kandi kidakuka cyatanzwe n'abagize uwo muryango, ariko twe tuzi ko aya magambo ataturutse ku mahirwe cyangwa ku mpanuka. Ni imvugo imaze igihe isubirwamo igamije gutanga ishingiro ku ntambara turimo gukorerwa. Ntimwibagirwe ko perezida w'u Rwanda ahora yifashisha jenoside yabaye mu Rwanda, jenoside twese twamaganye kandi twababajwe n'umugizi bwa nabi bwabayeho, ariko buri gihe yagiye afata ikibazo cy'umuryango wacu w'Abanyamulenge akakigira icye kugira ngo akoreshe icyo kibazo mu gusobanura intambara n'ubwicanyi bikorerwa andi matsinda y'abantu. Nabonye urusaku rwinshi rw'abanyapolitike bagenzi banjye, cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga nk'uko bisanzwe, ariko bigaragara ko uyu ari inshuro ku bashaka ibimenyetso mu muryango mpuzamahanga. Dufite atari ugusa ibimenyetso by'imvugo z'urwango, ahubwo dufite ibimenyetso byo guhamagarira abantu kwigomeka, ndetse n'ibimenyetso by'uko leta idatekereza kandi idakorera ikindi uretse gukoresha urugomo. Gukoresha ikibazo cy'umuryango w'Abanyamulenge ni ukubanza gushaka kubiba amacakubiri hagati y'Abanyekongo, kuko uwo muryango ushyirwa mu kato, ariko kandi ni uburyo bwo gukomeza gutanga impamvu zo gusobanura igitero bakorewe, kandi ibyo twebwe twamaze kugaragaza ko nta shingiro bifite, ndetse bikaba ari no kwitandukanya n'ibyari byaremerejweho ibiganiro bya Washington. Sinshaka kongera kuvuga ibyo abavandimwe bacu b'Abanyamulenge ubwabo bavuga, kuko nta na rimwe bigeze baha umuntu ububasha bwo kubavugira, gusubiramo umwirondoro wabo cyangwa kubahamagara ku barwanya igihugu cyabo. None twe dufashe ijambo hano dusaba urubyiruko rw'Abanyarwanda kurwanya u Rwanda. Muratekereza uburemere bw'ayo magambo? Niyo mpamvu bigaragara ko Abanyekongo twese tugomba kwishyira hamwe. Igihe twavugaga mbere ko tugomba gushyira hamwe nyuma ya perezida wa repubulika, ni ukugira ngo duhagarike ibikorwa nk'ibi. Kandi turashimira hano uruhare rw'abagize umuryango w'Abanyamulenge badushyigikiye, bamaze kwitandukanya n'ayo magambo ndetse bagakomeza kugira uruhare binyuze mu bikorwa dukorera mu nzego z'igihugu mu gushaka kugarura amahoro mu misozi miremire. Menye ko ari we utanga intwaro kuri M23, ni u Rwanda. Nirwo rutanga intwaro kuri Red Tabara, ni u Rwanda. Nirwo rutanga intwaro muri Twirwaneho, ni u Rwanda. Nirwo rukoresha amambilanse mu kugeza drone mu kugaba ibitero ku baturage, ni u Rwanda. Niyo mpamvu dufata u Rwanda nk'uruhamwa n'ibiri kubera hariya. Birumvikana ko abahuza muri ibiganiro bazamenyeshwa ayo magambo kugira ngo imvugo nk'izi ngizi z'urwango zidagabanya inshingano z'u Rwanda rufite yo kuva mu butaka bwacu. Yego, rero uyu ni Patrick Muyaya, umwe mu bayobozi hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko by'umwihariko akaba minisitiri